niwe mubyeyi mwiza yatwibyabisha yamaguhemuka nzasanga Mariya mu bwami bw'ijuru niwe turagusenga Yesu turagushima ihambwa rya Yesu. Aho hari abagore benshi bareberaga kure. Abo ni abari bakurikiye Yesu kuva mu Galileya bamukorera. Barimo Mariya Magdalena na Mariya nyina wa Yakobo na Yosefu na nyina wa bene Zebedeyi. Bugorobye haza umuntu w'umukire w'i Aritamaya witwa Yosefu, nawe wari umwigishwa wa Yesu. Asanga Pilato, amusaba umurambo wa Yesu, awuhambira mu mwenda utanduye, maze awurambika mu mva nshya yari yaricukuriye mu rutare, hanyuma akingisha ibuye rinini umuryango w'imva, aragenda. Aho hari Mariya Magdalena na Mariya wundi bicaye imbere y'imva. Tuzirikane urukundo rwa Kristo rwadukijije kugera ku ndunduro, dukiza urupfu rw'iteka. Tuzirikane kandi n'uruhare Bikira Mariya yagize umugambi w'Imana wo kuducungura. Aha turi mu mva ishushanya imva ya Yesu, shapele y'imva itwibutsa ko Yesu yinjiye mu mva kugira ngo asenyagure urupfu n'ububasha bwarwo bwose. Muri we urupfu nta bubasha bugifiteho. Yesu Kristo yinjiye mu mva afungiramo sekibi n'ububi bwose. Muri iyi mva hari ibimenyetso by'ubugizi bwa nabi byose bishyinguyemo, bidufasha kurushaho kuzirikana ko ukurikiye Yesu Kristo adaheranwa n'ububi n'inabi. Natwe rero muri iyi shapele y'imva tuzirikane ko Yesu Kristo yashyinguye mu mva inabi n'ubugizi bwa nabi. Abafite agahinda k'inabi bagirirwa, muze tubiture Yesu, tumuture ibyo bibi byose bitubuza amahoro, tukabaho nk'abatariho, tukabaho dusa n'abapfuye. Duture Yesu abacu bose bapfuye, tuzirikana urupfu bapfuye. Hari abapfuye urupfu rw'ikirago, uburwayi, hari abazize impanuka zitandukanye, hari ndetse n'abishwe urw'agasunyaguro bazira uko baremwe kandi ari abaziranenge. Turakwereka rero abantu bose basinziriye mu mva. Wowe Nyagasani wemeye kwinjira mu mva kugira ngo ubohore abokamwe n'urupfu, naho turabagutuye ngo bakirane impuhwe zawe. Winjiye mu mva kugira ngo uzure abapfuye, uzure abacu bose bapfuye, natwe uduha amizero yo kuzazuka. Nawe Bikira Mariya umubyeyi wacu, ukomeze utuvuganire, uvuganire n'abacu bose bapfuye, twese uduhumurize, tubeho
tubeho tuzirikana isezerano ryo kuzazuka n'ubugingo buzahoraho. Bikira Mariya Nyirimpuhwe, Nyagasani tubabarire, abakristo bapfuye Imana nibabarire baruhukire mu mahoro.